Uwo ni Ntakwasa Erusi wo kuri TikTok, wamubonye. Hanyuma uwo wa kabiri we rero, uwo wa kabiri bamwita Umukazana, muramuzi cyane. Reka tujye muri comment, twe kubeshyanya. Mubwize ukuri, ubwize ukuri, ubwize ukuri, ubwize ukuri. Muri abo bombi ninde urenze? Ntabwo mvuze ngo ubahanganishe, ariko nyine urabona ko vraiment ni ukuri, ntabwo ari ukubeshya. Abakobwa bombi baratwika, abakobwa bombi mwembi ndabemera tu, ndabemera cyane. Urabona uyu Nakwasa wa mbere ukunda rwose aba yakamanutse, yakamanutse. Niba umukunda, mukurikire kuri TikTok, yitwa Nakwasa Lucy Irakoze. Uyu nawe bakamwita Umukazana. Izi videwo zabo ntabwo mvuze ngo tubahanganishe, ariko jya muri comment, jya muri comment umbwize ukuri: ninde muntu muri bo ubona urenze cyane? Ariko bose bafite impano rero, ndetse kandi barasobanutse. Reka mubwire ngo n'ubundi byose ni kuri Bushake TV.